Tariki 9 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2020 Cogebank nibwo yatangije ubukangurambaga bwiswe biroroshye hamwe na Cogebank bwari ubukangurambaga bugamije gushishikariza abantu gukoresha ikarita ya Mastercard bahaha cyangwa bagura ibintu bitandukanye nyuma abahize abandi bagahembwa. Cogebank buri cyumweru yahembaga abantu batandukanye. Kugeza ubu ubwo yasozaga ubukangurambaga yavuze ko imaze guhemba abantu barenga 500 mu bihe bitandukanye. Ukurikiye Yesu Pio numwe mu banyamahirwe bahize abandi mu gukoresha ikarita ya Mastercard akaba yahembwe firigo. Avuga ko muri iki gihe abantu bashishikarizwa gukoresha ikoranabuhanga ari uburyo bwiza nk'ibisanzwe n'ubundi mu buzima bwacu bwa buri munsi, kuko haba umuntu akeneye gukoresha uburyo cyatangamo amafaranga cyangwa uburyo cyayakiramo. Nibwo buryo bwihuse yagiye imfashamo nk'igihe nkeneye kwishyura ibyo nkeneye, haba ku masoko ya hano mu Rwanda ndetse nayo hanze mpuzamahanga. Nk'urugero nabaha nk'umperutse kugura laptop nyiguze hanze, binsaba ko nari natumye ambwira ko ubwo yarwo nibuze gukoresha kugira ngo nishyure basha kwishyura igikorwa nako igikoresho cyanjye nari naguze kibasha kungeraho. Ni iby'ingenzi kandi n'iby'agaciro cyane kuba kuri banki nzirikana. Ni uburyo bungaragariza ko ari banki ngomba kujya nkura nayo mu buzima bwa buri munsi, by'umwihariko noneho muri ubu buryo bwo gukoresha ikarita. Kurikiye Yesu Pio kandi ashishikariza abandi gukomeza gukoresha ikarita za Mastercard kuko zifite ibyiza byinshi. Nashishikariza buri muntu ari we wese, yaba umukiriya wa Cogebank ndetse n'utari umukiriya waho, ikigaragara cyo bavuze ko ikarita ashobora kuba yayikoresha kugira ngo umufashe mu buzima bwe bwa buri munsi. Antoine Yamuremye ni umuyobozi ushinzwe iyamamazabikorwa muri Cogebank. Avuga ko nubwo ubukangurambaga burangiye ariko gahunda za Cogebank zikomeza kuko babafite n'ibindi byiza byinshi. Ashima kandi abakoresheje amakarita arushaho gushishikariza abandi kurushaho gukomeza kuyakoresha. Hari igihe umuntu atunga ikarita ariko atayikoresha, icyo gihe habaye uburyo bw'ubukangurambaga bwabaye igihe cyiza kugira ngo abantu icya mbere birinde icyorezo, icya kabiri baryoherwe n'ibyiza by'ikoranabuhanga. Byabaye umwanya mwiza wo kugira ngo banki ina kuko mu byo banki ishinzwe no kugira gusubiza ku bakiriya cyangwa se guhemba abakiriya, na byo birimo ko n'abakiriya bacu tuba tugomba kubigisha gukoresha za serivisi zacu ziri nta makemwa, ariko nanone no kugira ngo dushishikarize n'abandi bazifite izo karita kugira babashe kuba batombora cyangwa se babashe no kunogerwa na serivisi. Ubu bukangurambaga bushojwe bwari bumaze amezi atatu, bwari bugamije gushishikariza abantu kutagendana amafaranga ahubwo bakishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga, cyane cyane muri ibi bihe bya coronavirus. Bimwe mu bikoresho bahembwe birimo telefone, computer ndetse na firigo.